Ihorere mwana, ufite so na nyoko baguhoza ku mutima. Ihorere mwana wanjye. Umeze ute se? Nari bimeze neza. Ah, Ndetse ma, takabaza. Nanjye nzakura mba umugabo. Uzaba umugabo. Nanjye nza n'umugore. Cyane. None se nanjye nzabyara akana? Uzabyara akana kajya karagusaba na biswi ngo: "Papa we, biswi." Ariko nzagenda ndaza ngo ubwire iyo biswi uyingurire nyikajyanire. Kandi uzaba wabaye umugabo ufite inshingano zawe. None se nzaba ndaba nakuyeho igiceri cyo kumugurira biswi? Nyine n'umukuru uzashaka akazi, nyine ujye urajya mu kazi uhigire famille yawe. Ariko uwo mwana ndagazagera nzaba ikaramu ku ishuri. Kandi uzaba uri umugabo, nose uzitwa papa w'umwana gute kandi uba utari? Nzagumya negera umwana nimba ari. Oya, uzaba umugabo. None se makuru cyakumva ndagenda mba mfite umugore, ndangiza tugende tujye no kurara. Oya, nzigumira. Ariko muzararana, nose uzahaguma hanyuma bigende ute? None se ndi kumva bigoranye. Ntabwo bigoranye, nose ndakubona ko papa wawe nyine Bizajya biraba bibaye ibibazo, ndaza mukuregera. None se Nyine ngakugira inama. Mama, bucya papa nawe yari ari umwana. Nawe yari ari umwana. Oya. Nukuri. Nawe yagiraga ubucucu. Gute se? Akagiraga ubuntu bw'amabwa nyine burigamo. Yagiraga amabwa gute? Yagiraga amabwa gute? Nyine gakucya kumva papa ngubwira kandi papa nawe anyaraga mu buriri. Oya. Nyine yabunyaragamo ari umwana mukingana, ariko nyine buno aho yabereye umugabo ntabwo yanyara mu buriri. Nanjye nzongera kunyara mu buriri. Nawe n'ubu umugabo ntabwo kunyara mu buriri gutya, ni uko ubwira umwana, ariko n'ubu umugabo. Papa murararana? Nose kurarana nyine, nose iyo tutararana tuba twarakubyaye nyine. Oya. Ntabwo tuba twarakubyaye nyine, bisaba ko umuntu murarana kugira nyine mubyara umwana agera. Ese papa nawe yagiraga amabwa? Amabwa se gute? Iyo nyana y'imbwa iri kubwejagura ngo iki? Wanyana y'imbwa iri kubwejagura ngo iki? Umwana, nose ko umwana yarakumbaza. Kandi kicana ni wowe kinyagarikaga wa muvyeyi we. Uzansenyera wa mugabo wa mugore we, uzansenyera nutanyubakira uzansenyera. Ndagaruka. Ahubwo nyine by'umwana aba ashaka. Warangije kunsenyera, byararangije. Ikigabo kingana gutya nicyo kwirirwa uri kuvugira ndagara umuvyeyi nawe ndihaye gushinga urugo rwe. Ari umwana, nose umwana. Tuziba ziba wandendagiza wowe kazirika agahinda ku gitenge umubwira ati kandi ubwo nawe uri kwitegura kuba Windukira umugabo. Umwana wana, nose ataba umugabo. Uri kwitegura kuba Nuko umugabo. akiri umwana, ariko bizajya. Ubwo kandi nawe ubwo uri kureba ukabona waba umugabo bakajya barakwakura ngo papa. Ibaze mbese umwana wabyukiye ku rugi rwawe muryamye wowe n'umugore wawe, Wowe se ko bakwakura ngo pa? Agakomanga ngo tetata ngo pa. Wowe se ngo ko ngurira ikaramu. Uri igicucu, ubaga muzima, uri igifu, uri igihembe, uri ikimoro. Umwana, nose ubwo Ndi kukubaza. Akandi kabazo ko nari njyana. Uri mwana wawe. Ujya papa nawe araraga yambaye ubusa. Byarabaga ibimara. Tẹ irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run. Komeza, komeza ugende wacana we, komeza ugende we ndunzagarukira no mu rugo habe na gato. Komeza ugende shaka, ukomeze wifate guco ndaguza amirire ndabura nk'amatahiro uzagende nk'amahembe y'inguhe uhereye nduzangarukira mu rugo ushaka ugwawe sawa. Ndi kukumva ikimwa. Kumva Gutya wewe ndabizi uba mu cyumba cyawe wenyine kandi nta wundi muntu wo murarana. Nyine nijyanye no siko ndi mu rugo nyine, urikumva nahita mbazanaho ugundi muzigo gw'umwana. Oya, ndabyo nzigera ngusaba. Ibyo ntabwo byavamo, ubwo se warize bakavuga ati nafatanyije nawe. Kuko bizi ndibaga mwana. Reka. Izina ry'Imana, reka ngwereke pe, umbabariye injuro imwe gusa ukancumbikira, nda kintu natwara, nda kindi kintu ngenda gukora mvuye mu rugo ni. Wapi, ntabwo byavamo, kwizera ni icyaha, kwizera ni icyaha. Nose mani akangubwire pe, nawe reba papa mubabwiye narindi kwibaziriza mama mutubaze papa mvudutseho ava njiye umugongo neza neza, none dore ukuntu rwaradutse, dore ukuntu rwaradutse. Ubwo nyine wamubajije ibibazo bagama bwagavugira. Ariko Wari uramubaza ibibazo bizima akakwirukana. None se umwana ngo nawe ngira inama, ngo nshuti yanjye nzigaranye ngira inama. Gusa ubundi wamubajije ibibazo bimeze ute? Namubwira se nkarara kambaye ubusa agahita anyirukaho. Ese yararabuzwa n'iki kukwirukana? Ahubwo ari njye mba nagutemye. Ubundi uragenda ukamwitondesha ukamubaza ati kera bahinga gute, ati mbese ku ishuri kugira ngo wige ufate wabigenza ute, wabicisha mu zihe nzira? Ibyo najya kubivuga, najya kubibwira papa kandi. Oya, buno ushobora kujyayo watuje. Ubu ushobora guhita ugenda hariya andi mufite y'umurima ndi hariho ibiti bigize ibyo batemye. Ugataha wikoreye ingiga imwe, ukayizana hano. Ingiga y'igiti si mama. Ingiga Mama y'igiti. Ndiyabujije ngo kwivunisha ngo Oh. ngo ndikinege. Kandi nyine ari imbabazi zaba ushaka gusaba, no siko bakwirukanye uragana kandi ukaba wabuze n'aho ugana. Ngisubirayo. Subirayo nyine, subirayo, subirayo, ugende uyikoreye, nurangiza uhite umubaza n'ibibazo bizima, ibyo nyine byo. Kugenda njye kumubaza ikibazo kizima. Kizima. Mbese ndakuntu namubaza ngo noneho ngo uraraga wakuyemo ishati gusa? Noneho yahita kwica, yahita kwica. Reka nzobere njye kumubaza ikibazo kizima, ariko nyine nibyanga ndaza uzajya urandaza no munsi y'amatebura. Ndari bi genda mubaze neza. N'ubundi ruragwana ngo wirukaniye ubusa, wirukaniye ukuri, nibwo nabona ko ari ukuri. Uretse ko mwirukanye buriya ntabwo umukumbuye. Madamu rero ujya urareba ungize n'amahirwe, buriya akugabanyirije ku mpapuro mu biryo wajyaga uriyongeraho ibindi. Mbabarire, niyo najya ikirayi kimwe basi umwana. Oya, nikigenda, nikigenda kimvire mu rugo, ubundi ndabona gutaranguraniye, genda ubyaraga abana bafite ibiteri mu mutwe. Buriya mwana wanjye njyewe nutamuhereza imbabazi nanjye ndashobora Ziki. Iwacu. Cana bagira barakinombe bashiramo ibinombori bakuramo ubwonko. Umwana wawe ugomba kumusaba imbabazi. Ziba. You will move out of this house. Mwana wawe. Noneho nje gusaba imbabazi. Si ubundi niyo watekereza wagwana we, niyo watekereza ndi wabaza ibibazo bizima. Basi umwana aje gake. Ndakubesha. Ujye ngiye buri mba nanababaye, ikibazo kiba kimbabaje gusa. Nyine mwihorere basi. Umubyeyi muzima akora urugwana rumeze nk'urwavumba. Basi ikibazo cy'umwana. Gutya inshuti yanjye hamwe ngo ntahe ndabaza ibibazo bizima. Ngaho kibaze neza vuba twumve. Gutya pa wasambanye na mama kugira mu mbyaro. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.